Tubahaye ikaze abakunzi ba Nutrimedi Plus urubuga tuganiriraho imirire kuboneza imirire ndetse no kwita ku buzima muri rusange. Muri kumwe nanjye nutritionist mfite Yesu Leya. Uyu munsi tugiye kuganirira hamwe akamaro k'imboga n'imbuto ariko kandi tubigendanishanyije n'amabara yabyo. Ubundi ariya mabara cyangwa se kuriya kuntu imbuto n'imboga bisa bifite amabara atandukanye tugereranya nka rainbow cyangwa se umukororombya ni ugira amabara atandukanye niko n'imboga n'imbuto nazo zigira amabara atandukanye kandi uburyo ari amabara atandukana niko n'intungamubiri zirimo zitandukana. Buri ishobora kwibaza ngo kuko byose ari imboga, kuko byose ari imbuto, byose ni kimwe bifite intungamubiri zimwe. Ariko burya biratandukanye. Dufite iz'umutuku, tukagira iza orange, tukagira izenda gusa nka move cyangwa se nk'ubururu, tukagira izisa nk'icyatsi. Uko kuntu zigenda zitandukana amabara ni nako intungamubiri zibamo zitandukanye. Tugiye kugenda tureba rero ngo izisa gutya zihuriye kuki, izisa gutya zihuriye kuki, ndetse bifitiye akahe kamaro umubiri wacu. Noneho ujye ubirya ubihindaguranya kugira ngo n'intungamubiri zirimo uzibone zitandukanye. Nk'uko dukunda kubivuga, indyo yuzuye ibigomba kuba ihinduka. Ihinduka biba bivuzemo rero yuko haba hagomba kuba harimo variety. Variety rero si ikindi ni uko n'intungamubiri ziba zirimo zitandukanye. Ubwoko bwa mbere bw'imboga n'imbuto ni ubusa nk'umutuku. Mu busa nk'umutuku tuzabonamo inyanya, tubonemo poivron ziri rouge z'umutuku, tubonemo za beterave, tubonemo watermelon. Biriya bisa umutuku byose hari intungamubiri bihuje. Ikintu cya mbere bihuje ni uko bifitemo antioxidant twita lycopene. Lycopene ifasha cyane mu kugabanya ibyago byo kurwara indwara z'umutima ndetse n'amakanseri atandukanye. Cyane cyane ariko zigafasha, lycopene ifasha cyane mu kurinda prostate, kurwara kanseri ya prostate ndetse n'ubuzima bwa prostate. Rero dushobora kurinda indwara za prostate. Iyindi ntungamubiri ibonekamo niyo twita anthocyanine. Iyo ifasha cyane mu gukora neza k'umutima kandi ikanafasha cyane mu kubyimbura, anti-inflammatory effect, bikarinda kubyimbirwa k'umubiri, igafasha mu kubyimbura. Rero muri make ibi biribwa cyangwa se izi mboga n'imbuto bifite ibara ry'umutuku, icya mbere bizafasha mu gutuma umutima ukora neza, ikindi bifasha mu gutuma ubwonko no kwibuka bikora neza, umuntu ntiyibagirwe bya hato na hatoya, ikindi bifasha mu kurinda ama infection ari urinaire, urinary tract infections cyane cyane, ikindi bizafasha no mu kugabanya amakanseri nk'uko twabonye harimo na kanseri ya prostate. Ibyo ni ibisa umutuku. Ubwoko bwa kabiri biboneka mu mboga n'imbuto bisa umuhondo cyangwa se orange. Umuhondo na orange tubonamo karoti, amapapayi, imyembe, orange, inanasi buriya nayo dushobora kuyishyira mu bisa nk'umuhondo, poivro z'umuhondo, ndetse rimwe na rimwe n'ibijumba buriya bishobora kubarwa nko mu mboga. Kenshi nabyo bishobora kuboneka nko mu mboga kuko nabyo bisa nk'ibijumba by'umuhondo, nabyo bihuje izi ntungamubiri n'izi mboga n'imbuto bisa umuhondo cyangwa se orange. Ikintu cya mbere izi mboga zikungahayemo zisa gutya, zikungahayemo ibyo twita beta carotene. Beta carotene ni antioxidant cyangwa se ni ubwoko bw'intungamubiri ziboneka mu biribwa cyane cyane zishobora gufasha ku ruhu, ku maso, kureba neza. Akenshi muzumva ngo karoti zifasha mu kureba neza, akenshi biva kuri iyi beta carotene ivamo vitamine A. Ikindi iyi beta carotene ifasha cyane mu gutanga ubufasha kuri immune function cyangwa se mu buryo ubwirinzi bw'umubiri bukora. Iyindi ntungamubiri iboneka muri ibi biribwa cyane habonekamo vitamine C.
Vitamine C ifasha cyane nabwo ku ruhu igafasha kukuzamura ubwirinzi bw'umubiri immune function ikindi ikanafasha no mu gukira kw'ibisebe. Izo rero ni bimwe mu bintu bibiri bibonekamo cyane muri biriya biribwa bisa na orange cyangwa n'umuhondo. Ubwo ibyo bishobora kudufasha muri rusange bira bisa nk'umuhondo ndetse na orange icyambere bifasha kuri immunite bigafasha ku maso no ku ruhu bigafasha mu kugabanya indwara z'umutima ndetse no mu gutuma ibisebe bikira vuba. Ubwoko bwa gatatu ni ubusa n'icyatsi. Mu bisa n'icyatsi tubonamo za dodo, za brokoli, imiteja, pome, kiwi, avoka, kale, spinach, amashaza ndetse n'izindi tutavuze zisa icyatsi. Izi zisa icyatsi rero zo zidufasha cyane cyane zifitemo antioxidant bita chlorophyll. Chlorophyll cyane cyane ikungahaye cyangwa se ifasha umubiri mu gukura imyanda mu mubiri cyangwa se ibyo twita detoxification, gukura imyanda mu mubiri, gukuramo amatoxins, mbega n'uburozi mu mubiri bifasha cyane mu gukura imyanda mu mubiri. Kabiri, ifasha cyane ku maso. Ikindi hakabonekamo vitamine B9 iyo twita folate ifasha cyane mu gukorwa. Iyo umwana akiri mu nda ifasha cyane mu gukora kwa nervous system, mu gukorwa k'ubwonko ndetse n'ibice byunganira ubwonko nka spinal cord zose zifashwamo no gukorwa k'umwana cyane cyane muri formation y'umwana. Rero ababyeyi mutwite cyangwa mutegura gutwita ni byiza kwita kuri izi mboga n'imbuto zisa n'icyatsi. Ubwo muri make izi ntungamubiri ziboneka mu by'icyatsi zifasha gukura imyanda mu mubiri, zigafasha ku maso, zigafasha kuri bone health kuko zimwe na zimwe zirimo calcium, nka za epinari zigeramo calcium, za brokoli zigeramo calcium. Rero ni zimwe mu bishobora gufasha kumererwa neza kw'amagufwa. Ikindi zishobora ndetse no gufasha mu gutuma immune function ikora neza cyangwa se immunite, ubwirinzi bw'umubiri bukora neza. Ubwoko bwa kane bw'izi mboga n'imbuto ni ubwoko busa nk'ubururu cyangwa se nka move, birimo aho hagati y'ubururu na move. Aho ngaho tuzabonamo nk'inkeri z'ubururu izo twita blueberries, tubonemo ibinyomoro, tubonemo ibibiringanya, tubonemo amashuruje, akenshi bayita shuruje ariko ifitemo ibara ryenda kuba nka move cyangwa se umutuku wijimye, ariyo mpamvu twayishyize muri iyi ntuza. Izo nazo n'ubundi bwoko bw'izi mboga n'imbuto. Harimo intungamubiri zidufasha cyane ku bwonko cyane cyane n'imyakura cyangwa se nerves. Ikindi bikadufasha mu gutuma umutima ukora neza. Kandi ku bigendanye na blueberries, ziriya nkeri z'ubururu zo ubushakashatsi bwerekanye ko zishobora ndetse no kugendana no kubaho igihe kirekire ndetse no kugira ubuzima bw'umutima bumeze neza. Ni byiza rero yuko uri kubona ko izi ntungamubiri uko colors zigenda zihindagurika ni nako intungamubiri zidukuramo zigenda zihinduka. Ubwo muri make iz'ubururu cyangwa se na move icyo bidufasha ku bwonko ndetse n'imyakura nerves, bikadufasha kubaho igihe kirekire, kwiyongera kw'imyaka. Ikindi zikadufasha mu kugabanya ibyago byo kurwara kanseri. Ikindi bikanafasha mu kugabanya inflammation cyangwa se kubyimbirwa k'umubiri. Ubwoko bwa gatanu ari nabwo bwa nyuma ni ubwoko bwo noneho busa nk'umweru cyangwa se nka kaki brown ukuntu byerekeranye mu ibara ry'umweru. Tubonamo tungurusumu, tukabonamo ibitunguru, tukabonamo za choufleur, tukabonamo ibihumyo, tukabonamo tangawize ndetse n'imineke.
ibi byo bishobora kubonekamo potassium iri hejuru ishobora kudufasha cyane ku kugabanya umuvuduko ukabije w'amaraso ikindi bikadufasha no kuri immune function kubera yuko bishobora kongera ubudahangarwa bw'umubiri bishobora ndetse no kudufasha mu nzira z'ubuhumekero kubera ko zishobora gukora nk'izibyimbura muri izo mbuto n'imboga harimo na ginger tangawizi bikadufasha mu kubyimbura anti-inflammatoire ikindi nk'ibitunguru na tungurusumu bituma bakteri zidakura cyangwa se zitimiritipriya bityo zikadufasha guhangana n'indwara muri make ibi by'umweru bishobora gufasha mu kugabanya ububabare nk'indwara ziterwa no kubyimbirwa k'umubiri za inflammation bishobora kudufasha mu kurinda umuvuduko ukabije w'amaraso bishobora kudufasha mu kurinda indwara no mu gutuma bakteri mbi zidakura bishobora ndetse no kudufasha mu gukora neza k'umutima ikindi bikadufasha no mu kugira ubudahangarwa bw'umubiri nk'uko tubyumvishe rero ayo mabara umutuku umuhondo cyangwa na orange ubururu na move icyatsi ndetse n'umweru ni amabara byibura atanu ukwiriye kuvariya mu mirire yawe bityo uko ugenda ufata imboga n'imbuto by'amabara atandukanye bizatuma n'intungamubiri ukuramo zigenda ziba zitandukanye bityo bigufashe kugira ubuzima bwiza tukabonyemo ibifasha uruhu tubona ibifasha ku bwonko ibifasha amaso ibibyimbura ibituma bakteri zitiyongera ibifasha umutima ibituma ubwirinzi bw'umubiri wawe bugenda neza n'uwita kuguhinduranya uyu munsi ukarya dodo zivanze na karoti n'inyanya ejo ukarya salade ugakoresha wenda kokombre leti avoka urunyanya karoti ubundi ugakoresha ibitunguru ukatekesha tungurusumu the more uhindagura ya mabara bizatuma urushaho kubona intungamubiri nyinshi zitandukanye ikindi yari amabara atandukanye ubona biryoheye n'amaso ukumva ushatse kubirya salade uzarebe yifitemo amabara menshi wumva nyine no kubireba ubwabyo wumva binejeje bityo bigatuma ubasha kubirya wishimye bityo bikakugirira n'akamaro rero twabahitiyemo kubaganiriza ko aya mabara burya ntabwo ari gutyo gusa ahubwo bihuje intungamubiri zirimo ari nayo mpamvu uko ugenda uzihindaguranya ni nako intungamubiri ubona zigenda zihinduka ni byiza rero yuko turya amabara atandukanye y'ibiribwa bizadufasha kugira ubuzima bwiza muri rusange mwari kumwe nanjye nutritionist mfite Yesu Leah naho ubutaha